Only on 98.0 Shana Radio. Time to heal. Time to breathe. Time to feel alive again. Shana Radio, where your heart finds peace. Tugiye kuri episode ya mbere yiswe nashakanye na Sekibi. Uyu ni Mr. B. Tubahaye ikaze. Nisanze mu kaga gashobora no guhitana ubuzima bwanjye, bitewe nuko nararikiraga ubutunzi bw'isi. Nashakanye n'umugabo ufite imitungo myinshi n'amafaranga ipusi itasimbuka. Nyine nkoresheje za mvugo z'ababana, muri make navuga ko wa mugani w'ababana yari yararenze uruhombero. Ariko nanone afitanye amasezerano n'imyuka y'umwijima, ubwo ndavuga Satani. Rero ubwo navumburaga aho akura amafaranga ndetse n'ubundi butunzi, nibwo natangiye guhura n'ibibazo bishobora no guhitana ubuzima bwanjye. Rero nibwiye nti ahari yo ntigira jorokoni cyangwa umunyabwenge, simba ndi muri aka kaga ndimo aka kanya gashobora no kumpitana. Rero wowe ushobora kwibaza uti, ujya guhura n'umugabo wawe cyangwa n'umugabo wanjye byatangiye gute? Ni ikibazo ushobora kwibaza. Nuko twahuye. Yari umunsi wihariye, akazuba kakiriye kwaka neza. Muri make umunsi wari mwiza cyane kandi utuje. Rero ndi mu nzira naha mva ku rusengero, nibwo nahuye n'umugabo wanjye. Ni muri make navaga gusenga. Rero nagendaga nsaba Imana kuzama umugabo w'umukire mwiza kandi unyitaho nk'umukristo. Nizeraga ko naremewe kuzaba umuntu uyoboye, nkaba uwa mbere ufite ubuzima bwiza. Kubera iyo myumvire n'ubuhumyi nari narishyizemo, nabenze abasore benshi bansabaga urukundo kubera batari abakire, mvuga ko batari mu bushake bw'Imana, cyane ko pastor wanjye yahoraga atwigisha ko umukristo aba yaravukiye gutsinda kandi yaragenewe kunesha. Rero muri uwo mugoroba numvaga narakariye Imana. Nari maze igihe nsenga kandi niyiriza ubusa, ariko abagabo bazaga bansaba kurushinga, bose bazaga ari ba basore batifashije, nabo ubwabo muri make bakiri gushakisha ubuzima. Rero natangiye kwibaza nti
amasengesho yanjye ntashyika ku Mana, ntahagije, n'ibyo nakoze ntibihagije. Muri ako kanya rero mbona uwo musore yari atwaye imodoka ihenze kandi nziza cyane, nuko araza ampagarara iruhande. Mu by'ukuri numvise noneho ijuru rinyumvise. Yari mwiza, yambaye neza kandi yavugaga atuje. Mu gihe gito cyane yahise ambwira imigambi ye. Nyuma y'amezi 3 tumenyanye, yahise ansaba ko twashyingiranwa. Muri make we ntiyajyaga atinda mu byemezo. Oya, rimwe aza ku rusengero rero rwacu, icyo gihe byari ku cyumweru. Urusengero icyo gihe nanone rwari rurimo gukusanya inkunga yo gusana itorero no kugura ibindi byuma bishyashya. Rero igihe cyo gutanga amaturo kigeze, yarahagurutse ahagurukana ubwitonzi, ubona ko anashize amanga, nuko asezeranya itorero kuriha miliyoni 20 nk'inkunga. Birumvikana itorero ryose ryarahagurutse rivugira icyarimwe riti haleluya, haleluya, haleluya. Pasiteri nawe yahise adusaba kujya imbere twembi, nuko adusabira umugisha ku Mana. Arongera asabira umugisha ku Mana wa musore, kumwagura mu byo akora byose nahakuye. Rero iyo wamurebaga wabonaga ibintu byose kuri we bisa n'ibitunganye rwose. Hashize iminsi yanjyanye iwe, nsanga ni ahantu heza cyane mu gipangu, hashashe amapave asa neza cyane. Parikingi y'imodoka sinakubwira, hateguye neza. Yari afite imodoka nyinshi mu by'ukuri utamenya n'umubare wazo. Urugo rwose rwari rutuje ku buryo washoboraga kwibwira ko nta muntu uhari. Nkubwiye, inzu ye ubwayo yari ndende kandi nziza cyane. Mu by'ukuri sinigeze namenya umubare w'ibyumba byayo, kuko iyo nageragezaga kubara ibyumba by'inzu nyine, nikangaga byanjabutse wa mugani w'abana, nongeye gusubira inyuma nkabivanga. Muri make byari byinshi pe. Yari inzu nziza nini, mo imbere mu gipangu ari amapave, mu nzu ari amakaro, televiziyo y'akataraboneka, imodoka, inzu iteguye. Mu by'ukuri yari inzu nziza y'akataraboneka. Rero namusabye ko najya kumwereka ababyeyi banjye. Icyo gihe yazanye n'inshuti ze. Byo nta kibazo kibirimo. Ushobora kwibaza uti ikibazo kibirimo ni iki? Ikibazo kirahari. Ikibazo ni igihe namubazaga ababyeyi be. Yambwiye ko batakiriho. Muri make yambwiye ko ari imfubyi. Ibyo nabyo ntabwo byantunguye. Ikibazo kiracyahari.
ikindi yambwiraga ko nta bavandimwe afite. Aho natangiye kwibaza ariko bitari cyane, bitangira kuzamo urujijo nyine. Icyo gihe numvise mugiriye muwe nanone. Nubwo byari bimeze bityo, mu by'ukuri yanyitagaho cyane kandi neza, ntacyo namuburanye. Icyo nari nkeneye cyose nakiboneraga igihe. Mu mihango yo kwerekanwa y'abagiye kubana yaje ahekejwe n'inshuti ze. Nanone yasobanuriye ababyeyi banjye ko ubukwe bwe nyirarume azahagararira ababyeyi be bitabye Imana. Rero ababyeyi banjye ntibigeze bajijinganya cyangwa se bibaza kuri byinshi. Uwo mugabo yari afite amafaranga menshi cyane pe, nk'uko nabivuze, kandi yari afite imodoka nyinshi n'inzu nini, inzu yavugwaga cyane mu mujyi w'iwacu. Ibyo rero byatumye umuryango wanjye wibwira ko nyuma na nyuma ngeze ku nzozi zanjye. Muri uwo mugoroba umwe nifuje kumubaza uburyo yabonye ubutunzi afite. Ahise mubaza nti, watangiye ryari kubona amafaranga menshi angana atya? Yasetse ariko ubona ko atuje, nta kuyagara. Arambwira ati, amafaranga si cyo kibazo, ikibazo cyanjye cyari uko nayakoresha, cyari uko nayabona, cyari uko nayakoresha mu buryo butandukanye. Ahubwo ni ukumenya kuyakoresha neza no kubaka ubuzima bwanjye mu buryo bwiza. Nakomeje mubaza nti, baby, how did you become a rich at only 40 years old? Yarongeye aranyitegereza, ansubiza atuje n'ubundi ati, Sherry, the Israel is arrived in the promised land after 40 years. So, none se hari ikihe kibazo nanjye nyize mfite iyo myaka? Ndumva nta kibazo kibirimo, because fact ya mbere ndi bukwereke Abisiraheli bagenze, Imana yabagejeje ku itaka ry'ubusezerano ku myaka 40 bari bamaze bagenda. So why not me? Narongeye ndamubaza ni, baby, sindi kubaza umubare w'amafaranga winjiza ku munsi, oya, ahubwo ndifuza kumenya uko wayabonye. Yarongeye aranyitegereza araseka, ariko usaba bisa nkaho bimubangamiye. Baby, ni inkuru ndende mukundwa. Rero yansubije gutyo, hanyuma ahita ahindura ikiganiro nk'ibisanzwe. Igihe cyose rero nageragezaga kumubaza ibibazo, yahitaga ahindura ingingo. Rero naje kubiganirizaho inshuti yanjye, hanyuma nayo imbwira ko abagabo benshi bafite ubutunzi badakunda kuvuga inkomoko y'umutungo wabo, cyane cyane ku bagore babo. Ariko si umubare w'amafaranga nashakaga kumenya, ahubwo njye ubwanjye nishakiraga kumenya uko yabonye ayo mafaranga n'ubwo butunzi. Rero mbonye ko ntabashije kubimenya no gushyika ku byo nari niyemeje, nahisemo kubyirengagiza mva kwizima. Nibwiraga ko ndi umwana w'Imana kandi nkiri mu burinzi bwayo. Byongeyeho kandi yajyanaga nanjye ku rusengero buri gihe. Ikindi yasengaga cyane pe.
ibyo byose yakoraga byampaga icyizere bigatuma ntuza. Twagiye kubana twaramaze kuba inshuti kandi zikomeye. Rero nyuma y'uko atanze inkwano n'indi mihango irangiye, hari amabwiriza amwe adasanzwe yari yarampaye. Yari yarambwiye ko buri wa kane ninjya mbona asinziriye cyane saa sita z'ijoro ntazigera mukangura na rimwe. Namubajije impamvu, ambwira ko uwo munsi aba ari mu bitotsi byinshi kandi byiza. Ibyo narabyubashye, byasaga n'ibisobanutse kuri njye, kandi kubera ko yari umukire ushyira mu gaciro sinigeze na rimwe mushidikanyaho pe. Rero amaherezo umunsi w'ubukwe warageze. Itorero ryari ryuzuye ibyishimo, inshuti n'imiryango yateranyijwe n'ibirori byacu. Bwari ubukwe bw'agatangaza. Mu muhango w'ubukwe yerekanye nyirarume ko ari we uhagarariye umuryango we. Ariko nubwo bavuganaga, hari ikintu kitanshimishije. Nubwo yamwitaga nyirarume, uwo mugabo yitwaraga nk'umukozi uri guhabwa amabwiriza n'umukoresha we na sebuja. Rero uyu yitaga nyirarume yumviraga umugabo wanjye kandi yitonda. Ntiyavugaga keretse igihe yabaga yemerewe kuvuga. Rero ubundi nk'umuntu mukuru turabizi ko ari we wagombaga gutanga amabwiriza, ariko siko byari bimeze. Narabyitegereje ariko ndabyirengagiza. Ubukwe bwararangiye, nuko dutaha mu rugo rwacu rushya. Hashize iminsi 4 nahawe amafoto y'ubukwe, ariko naratunguwe n'ayo mafoto. Umutima wanjye wenze kumvamo kubera ubwoba. Amafoto se kandi afite ikihe kibazo? Niki? Ntuzacikanwe na episode ya 2. Iyi nkuru mwigezweho na Mr. Bim. Bye bye.